Umwaka ushize Sena y'u Rwanda nibwo yafashe umwanzuro uhamagaza Minisitiri w'Intebe kugira ngo atange ibisobanuro mu magambo ku ngamba ziteganijwe mu rwego rwo gukemura ibibazo binyuranye biri mu midugudu y'icyitegererezo ndetse n'indi midugudu Leta ituzamo abadafite aho baba hirya no hino mu gihugu. Bimwe muri ibyo bibazo byagaragajwe na Komisiyo ya Sena idasanzwe harimo kutagira amasambu yo guhinga n'abayafite akaba ari kure y'aho batujwe. Kuri iyi ngingo Sena itarahabwa umurongo urambye. Hari abatujwe mu mudugudu w'icyitegererezo wa Kaduyi Nyabikokora mu Murenge wa Kirehe, Akarere ka Kirehe, batajya kureba ibyagaragajwe na Sena birimo kuba ngo batabona ibiribwa ndetse no kuba nta sambu bahawe bashobora gukuramo amaramuko nk'uko babibwiye Radio TVTN muri ubu buryo. Barakoze, baratwubakiye, baratwimuye, baduha amazu, ariko amazu nubwo bayaduhaye ntabwo dufite ikiyatutungamo, kuko aho twimutse nabwo turi mu macumbi. Baratubabarira, batuzana hano, ariko ikidutunga ntabyo dufite. Twasaba ubuyobozi kugira ngo budufashe aho kugira ngo twahire muri aya mazu, bakongera bakaturwanaho nk'uko badufashije bakatwubakira amazu, bakatugira neza, bakadutuza. Nanone twakongera ubuyobozi bukadufasha tukabona ukuntu twabona imibereho ko byaba ibiryo cyangwa se tukabona n'uturima two guhinga. Nari nturutse Tanzania mpungutse nze mu Rwanda. Ni ukuri ko Imana baranyakiriye, nashima Imana. Bampaye inzu ariko isigaye wenda mbonye nk'agasambu ngahinga, tukabona icyo kurya, tukabona icyo gutunga n'abana. Iyo umuntu adafite ahantu ho guhinga barumva ko ari ikibazo, nta n'indi mibereho nyine. Umuyobozi w'Akarere ka Kirehe Irangira Bruno ku murongo wa telefoni yabwiye Radio TVTN ko abatuzwa muri ubu buryo bagenda bashakirwaho guhinga, ariko ko abatujwe muri uyu mudugudu w'icyitegererezo wa Kaduha batabona ubutaka bwo kubaha kuko ngo ari mu gice cy'umujyi. Gusa ngo barakomeza kubatekerezaho mu zindi gahunda zo kuzamura imibereho y'abaturage. Abatuzwa bagenda bareba ko aho bahinga. Gusa muri iki gice cya Nyabikokora ni igice tugakwita cy'umujyi, kandi abenshi bagiye batuzwa ntabwo bari basanzwe batunzwe n'ubuhinzi, hari ibindi bikorwa bakora. Icyo turimo dukora muri ibi bice icya mbere twamaze gukemura icyo kibazo cy'icumbi, ikindi ni kubahuza n'imirimo yindi isanzwe. Kuvuga ko mu gice cy'uyu mujyi ko twabona abaturage bahinga byo na master plan ubwabyo ntabwo yatwemerera, ariko no kubona ubwo butaka turabigoranye. Gusa ni ukureba ko muri gahunda isanzwe yo kurwanya ubukene no kuzamura imibereho y'abaturage nabo barimo kugira ngo bashakirwe akazi banahuzwe n'amahirwe ahari. Leta y'u Rwanda itangiza gahunda y'imidugudu hari hagamijwe gutuza neza abaturage batuye ahantu hashobora gushyira mu kaga ubuzima bwabo, kwegereza abaturage ibikorwa remezo, gukoresha neza ubutaka, kurengera ibidukikije ndetse n'ibindi. Gusa abatuzwa muri iyi midugudu bakagaragaza ko hakirimo ibibazo Leta ikwiye kubaba hafi no gukomeza kubafasha kwikura mu bukene. Yusufu ubona bagenda, Radio TVTN mu Karere ka Kirehe.